nakinanutse ndamwandikiranisha ni nayo mpuje na Atamani Rusine ndamushimira byatari ibibazo birabyibushye cyangwa birananura ariko hari nabo bibyibushye nabonye hari abantu umuntu ujya muri gereza akaza yarabyibushye gusa zira mpungure zatumye zabonye ndimbati yarananutse twari nk'abanyarwenya nka 10 hakazamo audience n'abakameramani utari guperforminga akayicaye muri audience buriya James ni ikintu cyayizamuye nyine kugira ngo tuyishyushye mu mitwe y'abanyarwanda twagiraga akantu kavuga ngo umuntu nimba yabanjeho ntuseke burage nawe ntago ari buseke yawe Merci yaduhuje na Ata mu buryo bwo kuduha akazi kandi uriya musaza ahimba amafaranga meza nuko adaheruka gukora man James nyine yangejeje kuri byinshi niko navuga kandi harimo n'abakire harimo abakire urumva ari kwita blague uri kumva kuki nyine ngo mutavuga abandi bagize ishyari rero nimba nje kuvuga Leandre ni umustar abantu baramuzi nka Fabrice waturutse Nyamasheke ntago ari mu mumenyi je nimvuga Leandre bahita bavuga ati uriya afite YouTube channel ya entertainment turamuzi tujya tumukurikira ariko ninjya kuvuga undi muntu batazi nyine birangwa kwa dressing blague kugira ngo bayumve Franko kugiye bavuze umusatsi nyine gukina ubone umusatsi Franko na Muyoboke Franko na Muyoboke Chita ikibazo Chita bibiza no ku bintu ariko Imana igira neza Imana irakora ahantu yakweye Chita se ubunye sizahankura nta muntu urabimbwira ko namukomerekeje kuko n'abantu bose mvugaho ni abantu nyine baba muri showbiz kandi umuntu wese uba muri showbiz industry nkawe nje nkavuga ikintu kirari kiri kuvugwa wenda bizgutandakari ufite amafaranga ntago nese niba afite igihumbi kuri mama namabuye namo ndafite amafaranga ubasore mani body shape ntago igikora udafite ibiceri shaka ibiceri wuzuza ikofi inyuma habyimbe kurusha imbere na nubu ariko mani Nkunda Alyn Sano byatari Alyn Sano wagwan ma people nizere kumeze fresh cyane reka nkwite ngo urumuntu het niba ukuri bigano nkora bya buri munsi hirya no hino uri waba uri mu Rwanda cyangwa uri hanze y'u Rwanda warakoza subscribe urumuntu het niba wifuza kwiga ibijyanye na cinema ushaka kuzana ku Gicumbi Cinema Center dushaka kugufasha kugira ngo ube waba umukinnyi wa cinema mwiza ube waba umuscript writer mwiza cyangwa se umuntu ukora sound mwiza cyangwa se umuntu ukora urumuri mwiza mu gihe ubikeneye ushaka kutugana hano ku Gicumbi Cinema Center dukorano imbere ya station Mereze ya downtown na house Tigo ushaka guhita ubona ahantu hanze Gicumbi Cinema Center ubundi uwa wasanga wese arakwakira kugira ngo abe yatuma inzo zawe ziba impamo uyu munsi rero nishimira nibyo nabwiraga umuntu mu kanya ndavuga ngo ngiyewe iyo nicaye ahantu nkabona wa muntu nagize urare mu kugira ngo akaboko kanye karagize urare kugira ngo abe yaragize ahanagera ndicara nkiciye cyangwa ni waho hari cyo nakoze kubera ikikora ko uzishimira kubona new talents ziraryoha nk'abantu uyu munsi rero nishimiye ko nicaranye n'umuntu nakoresha interview bwa mbere cyo gihe afite ubwoba azakuza kunga n'ubwo afite ubwoba yo wahagwa meze neza cyane ariko shaka warabyibushye mana amafaranga muri Jenza meze neza mani ariko rero ni gute mugende mukambyibuhana buriya uzisi impamvu hari igihe biterwa n'agace umuntu ari kubamo bigaterwa n'ibibazo ufite uko bingana ibibazo birabyibushye cyangwa birananura ariko hari nabo bibyibushye nabonye hari abantu ujya muri gereza akaza yarabyibushye zamugari wajya muri gereza ukaza yarabyibushye we yego birakunda gusa zira mpungure zatumye zabonye ndimbati yarananutse hari igihe ugerayo mani ugasanga wisanze ahantu hawe cyakora ku buryo umuntu yajya muri gereza ariko se ndimbati buriya ari yamaze umwaka ameze ntabwo nibuka ntabwo umwaka wigeze ushira ariko ntabwo ari kuza byibushye hari yatengushye abanyarwanda ariko nyine ndimbati we ubundi kubyibuha k'umuntu iyo bitari ibintu by'imirire hari igihe biterwa n'uburyo
n'ikigero cy'ibyishimo ufite. Yego. Hari umuntu wishima mana akabyibuha. Rero ndimbati we nabonye na Titi yarabisobanuye asohoka muri gereza yaravuze ngo ndimbati ari mu bantu bagezeyo bakiyakira vuba nyine akabona ari ibintu bisanzwe abona ntari ibiryabyo nyine asabana n'abantu kandi iyo wishimye ntabwo wapfa kunanuka uba usanzwe ugira umubiri ntabwo iyo wishimye ntabwo bishoboka. So reka mbanze mbere kuri experience kwanza uyu munsi admin amaze kugira ndakwibuka nyine umunsi wagiye uburyo wagiye wevuriwa stage ya mbere nari mpari nyine ubuzima bwa admin muri Genesis Comedy nagiye mbubona uyu munsi ukurikije cyagiye bwa mbere dukora interview ugakurikiza nyine na za ntambwe wagiye utera sofa urabona bimeze bite? Ako bwa mbere nayo mfite ubwoba ko ntabwo be noneho byari uzi kugira ubwoba nijoro naba no ku manywa man ariko ubu ngubu ni fresh at least ndishimye kuko hari audience nzi yego hari ibyo nagiye nungukiramo hari ibyo nabakuyeho nkamwe mwananze muri industry ni byinshi nagiye mbonamo kandi biramfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi kuko n'ubundi still ari byo nkikora. Okay, kuva aho natangiriye naje muri comedy ubundi 2020 wowe twahuye 2022 I think Genesis igitangira 2021 iri kurangira kuko yari ikiri intuza ya Atlanta ikiri kuri Atlanta ubundi naje muri covid hari ama audition ndabyibuka muri covid wari ufite utuvideo wajya gushyira kunuza kuri YouTube no kuri Instagram yego ndabyibuka noneho hari ama auditions atayateguye cy'amaseka live nta audience yemewe tukora muri studio bakabicisha kuri televiziyo ya Kesto no rero twakoze na ata then nkora video ako asa nkaho abirekeho gakeya Messi niyo wazanye iriya idea rero ya Genesis training duhita tutangira gutyo kugeza ubu ngubu rero ndakeka amaze guperforminga nk'inshuro nka 40 muri Genesis cyane ni nyinshi kandi ufite na audience kabisa ufite na audience ngeni uyu munsi ndishimira ko Genesis uyu munsi hari ahantu igeze uburyo yatangiye turabizi ariko noneho wagize umuntu uzana ifoto yayo igitangira noneho ariko buriya hari ibintu umuntu areba akaba cyakora nyine success y'umuntu ni fresh cyane buriya iyo mbonye umuntu ari kujya hejuru biranshimisha kudisha kuri Fari merci ukomeza utera imbere kandi nyagasana kwagura amarembo kubera ko bundi byatangiye abanyarwenya basetsanya hagati twari nk'abanyarwenya nka 10 akazamo audience n'abakameramani bakaba nk'abandi 10 tukanga 25 then abanyarwenya utari guperforminga akayice muri audience buriya Genesis ni ikintu cyayizamuye nyine kugira ngo tuyishyushye mu mitwe y'abanyarwanda twagiraga akantu kavuga ngo umuntu nimba yabanjeho useke burage nawe ntago ari buseke yawe ubu ngo umunyarwenya ari oblige yo guseka kugira ngo nawe baze guseka yawe data mbega imvune nta kintu kitabuna man ngaho rero none uyu munsi Genesis ahigeze dufite Genesis ndakeka ifite audience y'abantu barenga 1000 bahoraho bararenga bro aho harimo bari muri ibi gihugu bahura baza kabisa kandi dukora kabiri mu kwezi yego kabiri mu kwezi kandi shows bakabiri no kane wa mbere w'ukwezi no kane wa nyuma w'ukwezi urumva nyine ni fresh cyane uyu munsi hatanye no kuza n'abanyarwenya bari international urumva ni fresh cyane kwa hostinza aba international comedians ba Salvador baraje Dr. Hilary Tichampa Mirejo bindi nawe yari benshi cyane bakijinji bi Burundi benshi cyane kabisa Genesis imaze kugera ku yindi level cyakora Genesis ni cyahinduye ku buzima bwawe yampaye abantu networking nahuye n'abantu nyine bangiriye umumaro nkawe twahuye kubera Genesis cyakora kandi wangiriye umumaro nahuye n'abandi benshi na Merci guhura nawe bya byangiriye umumaro kuko of course arampemba yego kandi nta mafaranga umva bibara akazi yego yampuje n'abanyarwenya iduhuza n'ababosi kuko Genesis ntago ari yonyine itanga ibiraka yego Genesis umuntu ashobora kukubonamo akaguhikira akanyuma yawe nyine urumva hari platform akubonaho akaba yakwizereramo aba ushobora kwamamariza umuntu akaguha amafaranga turabikora Merci yaduhuje na ata mu buryo bwo kuduha akazi kandi uriya musaza ahemba amafaranga meza nuko adaheruka gukora ahemba amafaranga meza byatari man Genesis
nyine yangejeje kuri byinshi niko navuga kandi harimo n'abakire barimo abakire urumva hari n'igihe kwita blague mwebwe uri kumva shaze ko yagenda cyari umukire buriya kandi iyo turi guperforminga umuntu wese turi kubona imbere muri VIP iyo murebye nkahita mbona Muyoboke nkahita mbona ba Franko nkahita mbona abantu rwose ariko uvuze icyo kintu ndibuka hari umuntu wavuze ngo ubundi ngo kuki muvuga ngo abantu bamwe ngo nimuvuga abandi harimo ba Melissa Muyoboke harimo njyewe hari Franko hari Sandrina Christela ba Rugaju Chita kuki nyine ngo mutavuga abandi bagize ishyari okay reka mubwire yandi icyambere ntuza comedy ubundi baravuga ngo comedy ni icyasa urwenya ni ukuvuga ibintu bisanzwe bibaho ariko umuntu ari kubibwira adasanzwe atekerezaho rero nimba nje kuvuga Leandre ni umustar abantu baramuzi ariko umuntu wenda tuvuge nka Fabrice waturutse Nyamasheke ntago ari mu mumenyi je nimvuga Leandre barahita bavuga ati uriya afite YouTube channel ya Entertainment turamuzi tujya tumukurikira bazi isura yawe urakuzi ibyo ukora ariko ninjya kuvuga undi muntu batazi nyine birangwa kwa dressing blague kugira ngo bayumve nimvuga Rugaju barahita bamwumva kuri radio Rwanda baramuzi nimvuga Chita baramukurikira nyine hari reference barahita babona niyo mpamvu urumva abantu benshi bajya bilamantanga urumva ngo bavuga abantu bamwe ngo twege ngo ariko ugasanga bamugani kuko bisobanuye arajya kukuvuga wenda mu by'ukuri ntabwo akuzi ntabwo nanjye ubwanjye ntabwo ndi kumenye kimwe nuko nshobora kujya kuvuga blague yanjye nkashyiramo papa wenda papa ntahari ariko ni kuri side yanjye kuvuga story ninjye ni kuyivuga kuko deja uri imbere yabo kuko ngiye mpari nta wenda nk'urugero nka Melissa Sumustar ariko physical arabyibushye nicyo kintu bamuziho cyane Franko kugira iyo bavuze umusatsi nyine gukina ubundi umusatsi Franko na Muyoboke Franko na Muyoboke na Chita ikibazo Chita bibiza no ku bintu ariko uriya Chita arirabura cyangwa n'umukara Chita hari n'ahantu twahuriye mani tugiye turi kudepoza amarangamuntu amarino ya OG kabisa nje narayiye nkajya ngo ni fotokopi Chita none hari igihe Chita umureba ubundi ahubwo ubwo yabaye inzobe hari agafoto mfite ka Chita ubundi Chita twacataga kuri Facebook nkorera ku Kibuye hari agafoto ke mfite afite tuno tudigitali bafotogozaga kera akambaye hano mu ijosi ariko Chita agiye yari atarakora urwenya cyane yakoraga urwenya yigana amajwi cyagiye yigana amajwi Imana igira neza Imana irakora ahantu yakweye Chita se ubundi sizahankura ahubwo imaze kuba gukura gake no kandi uvuka muri Gicumbi ubonye Gicumbi bango mustari wacu mustari n'abamama bose urangamere yakubonye nko kuri YouTube cyangwa akakubona uri gutera urwanya akakubwira guki najya bango mwana wanjye ntibabaye mama wanjye arasenga cyane nyine ntabwo yabimbuza kuko ari impano ahubwo usanga bakuyobora nyine bakanga nka drugs zishobora kugira ingaruka kuko hari drugs zangiza izina ry'umuntu kandi hari drugs ushobora gutera gutya numva nishimye kereka ariko wenda nk'ubu nkanjye narabimenye nk'abana babakizamo hari abatabisobanukirwa hari drug utera ikazakwafekta nyuma y'imyaka 3 yego zirahari cyane natwe rero mu myaka nk'itanu iri imbere nitujya kwiyamamariza kuba abadepite akaje abanyarwenya Atinyutse umunyarwenya bagiye bahise kuki mutamutoye ntago twari twemerewe gutora hatoraga inzego n'indorerezi z'urubyiruko urubyiruko ntago nibuka kuvuga ngo nyine abahagarariye urubyiruko ku mirenge no mu turere nibo batora kuki batamuhaye amahirwe mwana kuki bundi ntago wamenya ariko buriya ubu utashobora kugerageza nawe se uziyamamaza wamenya se bijyahe ariko mfite na experience mani nayoboyeho nk'imyaka nk'iyi mu bana ntabwo uzi ibiboro biteye inama y'igihugu y'abana nayoboyeho yarabeshye nayoboyeho abantu b'Igicumbi bakubwire hari Igicumbi kabisa ku karere nuvuga ngo nawe uri umuyobozi nariwe nkiri mu bana nyiri umuti no mu gihe umaze gukura bazaguha amahirwe n'iyamamaza bazayampe barebe kandi buriya nzi kuyobora sinayoboye abagenzi nuko narindi ku ishuri ntakiri kubikurikirana cyane ako narabayoboye
niwe wari uyoboye timu se? Oya. Sinagusobanurira ukuntu admin byaje. Ubundi se hari na groupe ni muyoboye? Ntago mperuka kureba muri Genesis ariko ndacyari admin. Nyine nuko nari ndi ku ishuri ndi gukurikirana ibintu byo kwiga ntabiherukamo cyane. Yego. Ariko naragusobanurira ubundi njya kwitwa admin. Ndi naje nitwa amazina yanjye bisanzwe. Urayazi se? Hariya ni uretse. Aya ntago nyibuka. Nitwa Tekre ubundi. Tekre. Cyiza. Byiza. Ni byiza gubyo ariko Tekre ntabwo naryibuka na. Rero ni Tekre niryo natangiye nkoresha. No kwata buriya niryo yamenye mbere. Then nza ku joininga Mercy nyine muri Genesis. Adutangira twishakamo umuyobozi nyine baravuga mwaritse tugakora group ya WhatsApp tukajya duhuriramo nyine tugasharinga information mpita mbatanga ndayikora na Mercy bira ntago yari admin Mercy mushyiramo ubu mugize admin nawe ariko niwe wabanje kuba admin cyakora then n'ubu ngubu nyine nkitangira nkiyikora iyo group biba bitangiye gutyo numva izina ngeze aho mbona Tekre nyine kuko n'ukuntu rimeze riragoranye ni THECLES uri kumva ntabwo nyine riragoye ndavuga why not ntafite admin nta wundi muntu uryitwa kandi ni izina rinabangutse cyane kuryumva abantu bose barariza ahubwo uzi ko n'umurenge ugira umwe umurenge ufite umwadmin umwe ndavuga nti rero umurenge nimba wari umwe rero mubaye we mu Rwanda hose ubundi we admin y'igihugu cyose ubundi we admin y'igihugu cyose cyakora yugose yego comedy rero kubihuza busanzwe rero urumva hari igihe ushaka nko gutera nyine joke umuntu mwajya ko ate akosha nkomerekeje mwana okay njyewe nta muntu urabimbwira ko namukomerekeje kuko n'abantu bose mvugaho ni abantu nyine baba muri showbiz kandi umuntu wese uba muri showbiz industry nkawe nje nkavuga ikintu kirari kiri kuvugwa wenda bizutandakari kandi nanjye ntago nakwibasira ubuzima bwawe kuko abantu bose mvuga sinzi aho bavuga ubundi ubuzima bwanjye bushaka ko kutabubona ntago nabubona ngewe nerekana ariko riyandire kuri kamera ndamuzi ibyo yavuga nabivuga uwo muzamuvuga ariko undi wo mu rugo nta nubwo zanamubona niyo mpamvu rero njye ntago nkunda kwibasira abantu personal life yabo niyo mpamvu ngiye bitanangora cyane noneho warumbajije comedy n'ubuzima busanzwe nk'ubu ndi kwiga niga muri UR niga marketing wiga marketing cyakora ahubwo muzama akazi nako bimeze ubundi ahubwo mwatanze akazi hakiri kare nka admin aje akaba brand ambassador wanyu akaba n'umukozi wanyu urumva ukuntu byabiceka biba biceka byatari kandi buriya turabyiga cyane ku kintu kijyanye na social media management ibintu bya nyine digital ibintu byose bya digital ndabyiga kabisa rero nibyo nakubwiraga comedy no mu buzima busanzwe nsanzwe ntegura amashow ku kigo nigaho hano igikondo ariko ubu ngubu ngiye kujya kwiga weyo nk'amezi angahe ngaruka i Kigali rero comedy mu buzima busanzwe ntago njye ngora cyane kuko abantu mbana nabo cyane ni urubyiruko kandi jokes ntera cyane zumva n'urubyiruko narwo dufite mu Rwanda bwinshi kabisa rero kwiyadapta mu bantu ntago bimvuna iyo ngiye kwaka nka serivisi ahantu hari ukuntu nyine ugera ku muntu iyo usanze akuzi nyine ntago mvuze ko aricyo nitwaza ariko hari igihe byoroha bireta byoroha nagiye gutegera sister wanjye ngiye kumutegera moto nsanga umumotari turavugana ahita ambwira ngo adi bimeze bite sawa ese muri Genesis ko twakuze navuga ati ndaje vuba kabisa noneho bitewe n'ibyo ngibyo ngo sister ndamutwarira ubuntu mani byaranshimishije ariko nizere ko nyine wenda wanumwata ariko ntuhamutwarira ubuntu reka nkwishyura ariko byibura wari ukoze wasinje ambwira kumutwarira umuntu ngiye muhatirize intoreze wari kubatigibanye umusitari mwana uwo mumotari nabonaga ari n'umupapa koko umupapa duharire ngo asira igihumbi wari kumwata nyine nawe urubyo nk'umusitari rabonye umusitari ahubwo yari ku mpande abasitari ariko ngo mufite amafaranga sha biterwa n'ayo ariyo njye ntabwo nakwihakana amafaranga reyandi ntabwo nayihakana ahubwo byaterwa n'umubare umbajije
uba ufite amafaranga ntabwo nese niba afite igihumbi kuri momo n'amabuye ntabwo ndayafite amafaranga. yego okay reka njye noneho ku byatangiye urumva Genesis uko yagiye ikura yagiye igira challenge ndabyibuka nyine twabanje muri Atlanta tujya muri Mundi Center tuva muri Mundi tujya muri Kan Kigali ntekereza ko hopefully ko na ari na one day tuzayigeramo kuko nabonye ko cyagiye twiziza imyaka 2 se Kan Kigali banatashye babuze abo bajya ntekereza ko one day hopefully nyine ko tuzagera muri arena ariko nanone reka ngaruke muri Genesis mu banyarwenya mu ndani bigeze bavuga ati ntabwo ndabyuka nakira Tycoon yarambwiye ngo urumva ngo bamwe na bamwe ngo ntabwo dufashwe neza umwuka wanyu nk'abanyarwenya mubana muri Genesis mubanye mute muri Genesis ahubwo icyo kibazo mbajije none se ushatse ko harimo umwuka mubi yego hari abatitabwaho aho si muri Genesis kimeze neza man Genesis kimeze ubwo si ibyo bintu byaba bivugirwa ko groupe nyibamo ko bose tubona ariko nyine ushobora kuba uri muri groupe ariko nyine mu tundi dukundi duto nyine bavuga ati wapi urumva wenda na performance wenda ntuza admin bamuhaye nanjye bamuhaye wenda 50 cyangwa 20 cyangwa se ntago ndi treated nkuko nanjye numva na treating undi muntu ntago nyine bimeze neza hari umuntu usibye na Tycoon nigeze kumva undi muntu abivuga ko muri Genesis bitameze neza nubwo nzamagara Messi nawe akabyivugira nk'umunyarwanda oya uzamagara na Messi nawe bikubwira nakoresha ibiganiro aba Genesis bose bari reka nkubwira amafaranga bahemba muri Genesis nkeka kanyuze buri munyarwenya kandi okay Genesis bundi nta nubwo yaje ari ugushora imari ngo bakoresha abakomediye babahemba yari platform yo kuzamura abakomedians yego ndabizi then Merci niwe wajyaga biteramo urwenya ngo nk'umuntu akamufatira kuri make ngo yajya kugurisha handi ngo bakamuha komisiyo nyine Merci ubundi we yari platform izamura abakomedians batoya and then habaga ibitaramo bya Caravan Dirire ya Comedy Night Seka Live n'amaseka Fest akaba ariho rero tujyana bakatwishyura neza cyane yego none ubu ngubu Genesis nayo yabaye platform nini cyane kabisa kandi ndakeka amafaranga yishyura ubuse ntago ari twe tuyagaye cyakora amagani ase nta rwabonye abakomediye kuno bambaye kuri stage umuhinde yashyizeho dread akasha bose nese reka nkubwire abenshi bajya gukodesha imyenda kwa Yansi yamaye nga ase mugeze ku rwego rwo kujya kwa Yansi ariko ari yanduzi ko nanjye ku umunyarwenya sha ese ni wanze byiza none se ntuzasi muziranye amza yogoshera make se kandi koko musikiye yogoshera 500 igihumbi ubu mukomedi yagiye bakamwogosha neza bakamutera black shampoo kuri buri show okay hindi akazi ngo wikanira umugisha wundi oya zirabuze ngo dusimburana ngwino hano uri umunyamakuru Comedy Sofa uyu munsi ndabyishimira ko dufite nabyita ibituma duseka buriya hari ikintu abantu bajya birengagiza guseka ni ikintu kiza mu buzima ntuzabaze umuntu ngo ubundi ngo kuki udasaza ngo ubundi ngo kuki ngo uhora umeze gutyo hari impamvu niba uhorana umushiha ukaba utajya muri Genesis warangiza wazanye iminkanyari mu mwanga amaterasi y'indinganire warangiza ngo uzagira ubuzima bwiza bagiye bareba ba Muyoboke batangiye umuziki za 2004 ari muri Genesis ameze neza nta minkanyari afite ahora yisekera nubwo ahora yisekera Muyoboke mujye mumureka mwana baraje Muyoboke sha Muyoboke ni sawa ariko sha indaye murayibasira Muyoboke se none se ikibazo ni uko twaba tuyivuga idahari kandi nawe ari proud yayo nese urajyanga abagishe azabyaza agende nka Brian nyine ayibagisha ubundi umugabo yabagisha inda ubundi se ngo ubwo mise bitekerezaho nese ntibabimushinjije se inde meruzaza nese ribagishe koko yaravuze ako Melody akunda amafaranga sha yarabisobanura avuga ngo aho kugira ngo atakaze kunda bazikora kora ngo babaga igice cy'umubiri Melody ntago mbizi
ntabwo mbizi ariko njye kuri njye ntabwo nayibagisha kandi yaba yaraje ndeba uramutse ufite amafaranga ya danje ase buri muntu iyo afite inda ntabwo aba agaragara neza buriya abakobwa bakunda 6 pack 6 pack buriya hari nk'umubebe ushobora gukunda umeze gutyo wagira yanda imeze gutya yandi wicira ku nda ugiye gucira imbere yandika mubwire ikintu utaruzi cyangwa ukaba uri kwijijisha iyo nda ifite amafaranga nta muntu wayanga ikintu ukaba bidafite amafaranga nahise ubona Muyoboke agenda wenyine ariko ntago mani iriya ntuza ku basore mani body shape ntabwo igikora udafite ibiceri shaka ibiceri wuzuze ikofi inyuma habyimbe kurusha imbere ariko nigeze kuganira n'umukobwa arambwira ati ariko njyewe iriya nda ariye nyine iyo ndi kumwe n'umusore ufite inda imutanga imbere kandi hari cyakagombye kubuza imbere uwo rero ushaka ufite 6 pack igihe muri kugenda n'amaguru ese iyo nda iyo yicaye mu modoka yashyizeho umukandara harya urayibona ariko urivura iyo nda ntabwo igaragara ubundi urananuka kikaba ikibazo ukabyibuha kikaba ikibazo ukaba muremure kikaba ikibazo ukaba mugufi kikaba ikibazo ukajya amafaranga kikaba ikibazo utayagira kikaba ikibazo so abanyarwanda ubundi bite byanyu buriya abantu nta ntuza nta hantu na hamwe wajya nyine ngo abanyarwanda bumve bishimye bakwishimiye nyine state yose urimo abanyarwanda babona bibangamiye cyane ku muntu mudahuje mindset babona bimubangamiye yego reka duse nk'abagana ku musozo ariko mbere yuko ngana ku musozo ndagira ngo noneho admin agiye kuntondekera atari uko nyine ari bo banyarwenya badanje mu gihugu ariko nyine ba banyarwenya avuga ngo batanu ba mbere ngewe numva nk'umunyarwenya nashyira imbere naba ndabizi ko bigoye ari beza benshi ndabizi ko abenshi ari beza ariko ndagira ngo noneho ntabwo ruvuga ngo wenda buri umwe ngo agire ishyari ngo bigende bite ariko ntondekera abo bantu batanu b'abanyarwenya mu Rwanda uvuga ngo aba ni abanyarwenya urankoze batanu byonyine okay James ndagigira aba James oya ntabwo none se noneho abantu bose abanyarwenya bose mba nzi imana ishaka ari beza koko nyine ndabizi nanjye niyo mpamvu ngubajije gutyo bishobora kurangira noneho hari n'igihe nshobora no kwibagirwa unje hafi nkahita muvuga ntacyo ngambwira umunyarwenya wateye urwenya rukagukoma urwenya rukankoma ubwo ikibazo bose barankomye ariko nyine bore yagukumye ikazo bati cyakora twari tukiri kuri Art Rwanda cyangwa turi muri mundi cyangwa turi hariya uri kuvuga muri James muhonyine yego bano ba babu na batanu nabakuyemo yego muri James honyine muri James honyine man umuntu bita Muhinde ntuza Mavidan Puzzle umushumba sha weko none umuntu ambwiye ngo yarazi ko iriya ndirimbo ari umushumba ariko man uriya mujamuzi ko niwe wayizanye mu Rwanda wa Pierre angira ni nyizi nyine ndi kuvuga ariko ntabwo mu Rwanda yatangiye gucurangwamo cyane nyine isigaye ifite na audience nini mu Rwanda iriya ndirimbo nyine abantu bagiye no kwishaka barireba cyane kabisa mu Rwanda barayirebye cyane rero undi muntu akari benshi iriyandika ari benshi Isakari Karidinari ba Papagigi usemo ni benshi kabisa Kadudu harimo n'abakobwa none dusigaye dufite n'abana ba Kadudu ibaze ko dufite aba comedians b'abakobwa hari abakira bakoraga muri Sekalevura bibuka se abo bita Miri bita Divine yakoze ubukwe ejo bundi ndabibuka mana abakobwa nyine basa nkaho bikiri hasi ariko bazaza benshi ariko abarimo bakora fresh kabisa yego ninde muntu muri industry ya entertainment wagiriye crush tabizi iki kibazo ndi ibintu nimbivuga we ninde muntu wagiriye crush muri entertainment industry ariko muri mu muziki barahari benshi ninde wagiriye crush rero okay ni umuhanzi yitwa nde na nubu ariko Nkunda Alyn Sano byatari Alyn Sano afite indirimbo yitwa Head nayo abantu batari kuvugaho rumwe ntabwo bayivugaho rumwe ariko ese iya Head we yavugaga uzi ariyo Head ni umutwe man ariko hari abari kuvuga ngo ntabwo ari umutwe
reka njya muri dictionary nkareba nkareba ikindi kintu cyitwa head. Njye head nzi ko ari umutwe kandi niyo ari n'uburyo aririmba indirimbo mba numva avuga ibice by'umubiri njyewe. Okay, reka ngane ku musozo. Admin noneho ni iki? Ariko we ntabwo mumbwiye wowe ni crush wanjye. Crush wanjye mbere yari intuza yari kwinca. Akamana ibintu ubu tumye mvuga ntabwo ari saba ariko nigiye editing n'uzabikora. Ndajya kubivuga ikiganiro nikirangira. Undi muntu ni bwiza. Ntabwo ari ukuvuga ngo nuko nshaka kumukunda ngo mugire girlfriend ariko nyine nantuza na Marina. So far Marina we n'umushiki wanjye cyane. Wantu byataye. Rero abo ngabo nibo bantu. Ako abakobwa bose banameze neza. Kwinca we ni inshuti yanjye cyane noneho kwinca n'umukire. Afite amafaranga ye. Kwinca no uzi kera nka za 2013 gutyo. Sinzi umutipe ununja muri famille yanjye. Wambwiye ngo mani uzi binone ibintu urabizi ibintu biba bikanga abana. Ubura kwinca afite fuso. Mumpo mwanzi ntabaho. Ukubona uko fuso iwacu zacaga rimwe na rimwe. Mumpo umuntu nagaba. Ufite fuso. Ahubwo nka buriya yiri kurota. Urumva? Umutari ashaka kurota ari gutwara moto. Umunyamakuru akarota ari kuvuga. Umunyarwenya bigenda bite? Nawe warota uri kuvuga. Akigege waba uri gushya. Nzi ko namwe kuko buriya hari abantu bazi ngo abanyarwenya duhora duseka. Ahubwo nje nshobora kugutera ugaseka ntari guseka. Ahubwo hari n'ikindi kintu umuntu yambwiye yaramwe ngo nako ni nakantu nasomye baravuze ngo abanyarwenya benshi urwenya barukora nka therapy. Kuri usanga abanyarwenya benshi baba baraciye nko mu buzima bubi. No muri Genesis harimo umuntu wajemo ari kutubwira icyo kibazo. Kandi nanakora neza na Rusine nawe niko byagenze. Na Rusine. Uwo byagenze bite kugira ngo isange mu rwenya? Shanje nta nubwo nanditse ko mpano nyifite. Naje ngera buriya Rusine twamenyanye nka 2018 gutyo. Nari mpawe nimero ze n'umu brother wanjye mukuru. Najyaga mbabona muri Atinutse nabyo bishyireho. Sinakinanutse ndamwandikiranisha ni nawe mpuje na Atamani Rusine ndamushimira byatari. Niwe mpuje na Atha. Wow, which is good. Ni fresh kabisa. Naho ngaho twamenyanye. Wowe ntabwo ari ibibazo byakozanye muri comedy. Oya? Buriya mani njye buriya ntana emotion ngira rero buriya. Yes. Bararakaye. Ntago mbizi. Nyine emotion zisanzwe nshobora kuzigira nk'amarangamutima yinagirira umuntu ariko iziri butume ndira. Musana. Nago bivuze ngo ntabwo heruka kurira. Wapi? Uheruka kurira ukiva mu nda mama wawe? Oya, heruka kurira papa nkubita. Yakubitiye iki? Yigeze kunkubita ubwo aheruka kunkubita. Niwe nko mu wa kabiri secondaire oya nko mu wa gatatu. Nari nagiye kuri Muhazi. Duturanye na Muhazi hariya kwa basushuma nimba ugihumva. Bayita ku Rwesero. Ku Rwesero. Kuva rero iwacu ujyayo. Ariko burya ngo reference y'umukene n'umukire sha. Oya, sushuma sate hafi iwacu. None se wumvishe mvuga ngo twasushumura ngo mu rugo n'ababyeyi be. Aho uhise uvuga ku Rwesero. Yego. Rero nari nagiyeyo ni nk'isaha kujyayo. Nari twari tuvuye ku ishuri mpita nikozayo ngo ngiye kureba Muhazi. Ngarutse nsanga ari mu rugo yambuze. Arankubita koko. Pole sana. Reka nsoze ikiganiro rero. Uyu munsi niki wabwira abanyarwenya? Mukorana cyangwa se mudakorana ariko nanone wifuza ko bagira aho bagera. Ndavuga muri rusange ntabwo mvuze ngo umuntu nta muntu numwe ntifuriza success mu buzima bwe. Noneho cyane kuba comedians kabisa na career mate banjye. Ikintu cya mbere mbasaba cyangwa se nabagiraho inama mani buriya hari abantu bazi ngo ntabwo twandika brag. Ahubwo nanjye nzi ko n'ubutazane. Ariko njya munakora ama rehearsals. Rehearsals. Ukore rehearsals cyane wandike brag zawe then
unagerageze kubisubiramo nyine nyine kuzirepeta kuzirepeta. Then ikindi ujye ugerageza amahirwe ahantu hose ubonye audience ibyaza umusaruro, kuko nta muntu umenya aho azamukira. Ntabwo abakomedians bose dufite mu Rwanda bazamukira muri Genesis, ntabwo bose banyuze muri Seka Live. Dufite za Zubi Comedy, dufite za Comedy Night. Ahantu hose ubonye amahirwe nyine yabyaza umusaruro, kandi ukore buri kintu cyose kiri butume izina ryawe ridasubira hasi. Ukore ikintu kidasa n'icy'ubushize, kuko buriya muri comedy hari abantu, hari ukuntu muri comedy y'umuntu abaye umusitari ariko biba mu buhanzi cyane. Umuhanzi akavuga ngo njya mbyumva apana zino stage z'i Kigali nka za Musanze na Rubavu, amakuru ajya ngeraho wenda ngo Platini ngo yajya Rubavu ngo yanga kubanza kuri stage, ngo reka ntago nabanza ngo ngende Kongo. Man, uzi nko muri Genesis hari igihe abana babanjeho aribo batwika cyane kurenza abanyuma, kuko iyo umuntu agiyeho saa moya umuntu agifite imbaraga zo guseka, wowe ukashaka kujyaho saa sita aba yananiwe, hari n'igihe baba bari gutaha. Rero icyo nari ndi kubwira aba comedians, kora nk'aho ari buje bwa mbere, buri gihe uze kuri stage nk'aho ari bwo uhageze bwa mbere.